umukobwa mwiza cyane, umwe wari ufite ubwiza buruta ubwiza buruta ubwa bwiza bwa mashira bajya bavuga. Rimwe yagiye mu rusengero ku mugoroba, mu gutaha imvura y'urudubi itangira kugwa arayugama. Nyuma yaje guhita nka saa yine z'ijoro afata inzira arataha. Ageze mu gashyamba hafi aho ahantu hatabona neza, asanga abasore barindwi bamuteze ngo bamufate ku ngufu. Abibonye ahimba amayeri, ahita afata telefone atangira kwivugisha ati alo, ni byiza ariko ko numva umbwira nabi ngo nakwanduje sida, guma hamwe nanjye sinayiyanduje. Nko gakingirizo, wari wese ko ubwoko bwa sida yanjye buca mu gakingirizo? Njye mfite ubwoba bukamatanijemo gatanu ya sida, ahubwo uwo nyiteye ntamara kabiri. Ubwo abasore bose bahise biruka amazigamana, umukobwa yitahira ku mudendezo.